Tunganyije umukino ku bwanjye umukino wari mwiza twagerageje gukora ibishoboka ariko natwe twagiye dukora amakosa niyo mpamvu bagiye batugombora igitego ibitego kuko twagenda dutsinda batugombora hari amakosa twagiye gukora ayo makosa rero twakoze niyo mpamvu ekipe ya Gasogi yabonye uburyo bwo kugombora ibitego ariko muri rusange umukino wari mwiza ubaye umukino wa gatanu umunganya n'umwe mwatsinzwe sibiri mapfira he kugira intsinzi y'amanota atatu football ni ibintu byinshi ntabwo football ntabwo ari umutoza gusa aho bipfira ntituramenya ariko turimo turashakisha kugira ngo tumenye aho bipfira ariko urabona ko nta makosa ubwacu dukora mu kibuga bakarinda batugombora cyane ko ubu aho bigeze abakinnyi confiance yabo ni nkeya cyane twagerageje gukora ibishoboka byose uno munsi tugira ngo tubone amanota atatu kugira ngo ekipe igaruke muri confiance ariko ni football niko bigenda hari igihe ekipe ijya mu bihe bitari byiza kandi nta kundi wabikosora nta kundi wabigenza urabyakira uko biba bimeze gusa urwana n'uburyo umuntu agomba kubikosora muranganya n'amakipe muri ku rwego rumwe kandi muri masatira kujya mu yandi makipe nari ku rwego rwo hejuru murabona bitazaba bibi cyane wapi nta ekipe ntoya iri hari ibyo niho zibeshe APR yatakaje kuri Marine nawe bitekerezaga ibyo byose Police yatakaje kuri Etincelles icyo mugomba kumenya nuko nta ekipe ntoya muri shampiyona kandi shampiyona irakomeye abo muri are amanota ajya afasha cyane turimo turasatira kimwe cya kabiri cya fazare ibishobora kuzakugora kubigarura bakinnyi bagapfira ku ikipe ikagendera oya ntabwo bishoboka gusa icyo umuntu akora agerageza kubaganiriza akagerageza kubakosora amakosa agenda aba mu kibuga nicyo kintu cyonyine gishoboka ariko icyo navuga ni uko haracyari kare uko dutakaza ni nako n'abandi bagenda batakaza ntawamenya kandi mugiye kureba amanota ukuntu ameze kugeza ku mwanya wa gatanu ni match imwe gusa ushobora gutsinda match imwe ugasimbuka wenda imyanya igera kuri itanu cyangwa itandatu birashoboka biracyashoboka byose ntari arenga abakinnyi tutabonye uyu munsi Abuba Samuel yujuje amajone atatu Abuba we yararwaye dufite abakinnyi barwaye Abuba nawe yararwaye dufite n'uwitwa Titi Mavugo nawe yagize amakarton jaune atatu aba n'abahari nabo nicyo cyuho twagize ko twari twateguye ko tugomba gushaka uburyo tugomba gutsinda imacyo ariko avec amakarton dufite abakinnyi bagera kuri batatu beza batakinye kandi bajya babanzamo ariko San Ferien ntacyo bitwaye kuko n'abandi n'abakinnyi umuntu agerageza kwiyabitiwa kwa bafite koca ni sezo yawe ya kabiri muri Gorilla ibyo byose abantu bakwesiya sezo yawe ya mbere uko yagenze ni icyo ubuyobozi bwagusabye kuri sezo yawe ya kabiri Juste nta gikombe bantumye yes juste ni ugushaka imyanya myiza dushobora kurwanira ya gatanu ya gatandatu ya kane birashoboka kandi biracyashoboka niyo tu nta kindi bantumye utsinda igitego wishyurwa kuri ibitego byose ntabwo ari uko wenda watsindaga igitego ugashaka guhita ubatsindira ko ntiwigeze utekereza kuba wadefanda avance umaze kubona defense ya mbere ni ukwataka defense ya mbere sinzi nimba mujya mubimenya defense ya mbere ni ukwataka iyo ubashije kwataka adversaire ukamushyiraho igitutu ubu defense buriya gusa bigeraho gusa wenda dutazanta namwe mureba match nyinshi ari igihe umukinnyi wenyine ashobora kwishyira muri pressure akavuga ngo reka ndefande ariko ntabwo twigeze tudefanda bakishyira muri pressure wenyine ugasanga harimo barakora amakosa amwe n'amwe ni kuriya tu niko football igenda nta kundi.